Yes, ndagirango rero nanone twihuse cyane tudatinze tubashe kuba twakerekeza ku kibuga cy'imirwana hakomeshwe ndabiri imirwana ikomeshwe nda ihuza ingabo z'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'igihugu cya Congo arizo FARDC ni mu mirwano yabaye kuri uyu munsi n'ubundi yabereye mu gace ka Bwiza aho n'ubundi ari imirwana ikaze yahuje izi ngabo z'igihugu cya Congo ndetse n'ingabo z'umutwe wa M23 byaje kugorana cyane ndo kugira ngo umutwe wa M23 ubashe kuba wasubiza inyuma ingabo z'igihugu cya Congo arizo FARDC ni mugiye muri iyi minsi kugenda hagaragara kuba n'ubundi ngabo z'umutwe wa M23 zikomeje kugenda zambuzwa tumwe mu duce tugiye dutandukanye gusaba sesenguzi mu makuru ya politike ndetse n'amakuru y'intambara giye atandukanye hari kuhera hari mu gihugu cya Congo hari bimwe mu bintu biteye ubwo birimo kugenda bitangazwa bishobora kuba n'ubundi biri gutuma izi ngabo z'umutwe wa M23 zitsindwa ariko hakaba ari ibintu bishobora kuzatungura abantu nyuma yuko n'ubundi izi ngabo z'umutwe wa M23 zaba zigeze ku mugambi wazo zifite kuri ubu ngubu hari amakuru avuga ko izi ngabo z'umutwe kwa M23 mu gutsindwa kwazo bikomeje kugenda biterwa no kuba hari ingabo n'ubundi zamaze kuba zava mu duce kwa dusanzwe dukontrolwa n'izi ngabo z'umutwe wa M23 bikavugwa ko aba barwanya umutwe wa M23 kugeza kuri ubu ngubu ngo bamaze kuba bakinjira mu mugi wa Goma ari naho bakomeje kugenda bashaka uburyo bahakaba mu buryo butarimo intambara kuko bivugwa ko ingabo z'umutwe wa M23 kugeza kuri ubu ngubu ngo zamaze kuva muri utu duce twari dusanzwe n'ubundi dukontrolwa n'izi ngabo z'umutwe wa M23 kuri ubu ngo zatangiye kugenda zigotse uyu mugi wa Goma kugira ngo ubashe kuba wafatwa mu buryo butajemo kuba bwabamo intambara ni mu gihe bivugwa ko mu gihe cyose habera intambara muri uyu mugi wa Goma bishobora kuba byatuma n'ubundi haburiramo ubuzima bw'abaturage benshi dore ko bivugwa ko uyu mugi wa Goma ngo utuyemo n'abaturage basaga 200,000 ngo bicyo mu gihe cyose haberamo intambara ngo bikaba byatuma n'ubundi abaturage benshi basiga ubuzima kandi umutwe wa M23 mu byikora byose uvuga ko uburimo kugenda ushaka uburyo n'ubundi abaturage batabasha kuba bagira ikibazo cy'umutekano mukiya kuko nk'aribo ikomeza kugenda inarwanira by'umwihariko nk'abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi nk'uko bakomeza kugenda babivuga ngo nibo bakomeza kugenda bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye aho n'ubundi bategekwa cyangwa se leta ya Congo isaba abarwanyi umutwe wa FDL basanzwe bagizwe n'abarwanyi bakoze jenoside hano mu gihugu cy'u Rwanda bakaza guhungira mu mashyamba y'igihugu cya Congo ari nabo bakomeza kugenda bikusanyiriza rero aba barwanyi bazwi nk'inyamaswa mu kwica abaturage akaba aribo bakomeza kugenda basabwa na leta ya Congo kuba bakica abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi ngo barizwa muri iki gihugu cya Congo ibingibi rero nibyo bikomeje n'abitera ikibazo gikomeye cyane kugeza ubwo kuri ubu ngubu umutwe wa M23 bivugwa kurimo kugenda ukubitswa inshuro mu duce tugiye dutandukanye nko mu gace ka Bwiza kabiremo imirwano kuri uyu munsi bivuga ko ingabo z'umutwe wa M23 n'ubundi zakomeje kugenda zihangana ariko bikaba bikomeje kugenda bigorana kugira ngo ubashe kuba wasubiza ingabo z'igihugu cya Congo FARDC inyuma ndetse n'iyi mitwe yitwaje intwaro isanzwe ifatanya n'izi ngabo z'igihugu cya Congo arizo FARDC harimo nk'umutwe wa Wazalendo usanga ugizwe n'abarwanyi b'inzoresore n'ubundi bikusanyije kugira ngo babashe kuba bafashanya n'ingabo z'igihugu cya Congo arizo FARDC mu guhangana n'uyu mutwe wa M23 ni mu gihe kandi ingabo z'u Burundi nazo kugeza kuri ubu ngubu zikomeje kugenda zigirana imikoranire ikomeye cyane n'izi ngabo z'igihugu cya Congo arizo FARDC kugira ngo wakomeze kugenda haribwa uburyo uyu mutwe wa M23 mu warimburwa ku butaka bw'iki gihugu cya Congo dore ko wakomeje kugenda ushinjwa n'ingabo z'igihugu cya Congo ndetse na leta ya Congo kuba ari ukomeza kugenda uteza ibibazo by'umutekano mu kiya cyane hariya mu gihugu cya Congo ku buryo kugeza kuri ubu ngubu n'ubundi igihugu cya Congo gisigaye gihoramo indirimbo z'amasasu ibi ngibi byose bikomeje kugenda bitera ikibazo gikomeye cyane rero aho ingabo z'umutwe wa M23 zikomeje kugenda zisaba abazishyigikiye kuba batakomeza kugenda bazinenga ngo bitewe n'uko barimo kugenda batsindwa ahubwo bakavuga ko mu gihe cyose barimo kugenda babereka ko babashyigikiye ari byo birimo kugenda bibatera imbaraga mu buryo bukomeye cyane ngo ku buryo isaha ku isaha n'ubundi ngo mu kurwana habamo kuba watsindwa ndetse no kuba watsinda ndetse uyu mutwe wa M23 n'ubundi ugasobanura ko rero mu gihe cyose bazi impamvu cyangwa se bafite icyo bari kurwanira ariyo mpamvu n'ubundi biteguza cyangwa se bateguza abakunzi babo cyangwa se abasangwa n'ubundi babari inyuma kuba bababwira ko n'ubundi igihe cyose biteguye kuba batsinda iyi ntambara uko byagenda kose ni intambara mu by'ukuri itari kuvugwaho rumwe ku mpande zombi bitewe n'uko hakomeje kugenda hagaragara amakuru agiye atandukanye ni nyuma y'uko n'ubundi ku mpande zombi bari kwitana ba mwana kuwaje kuba yatangiza iyi ntambara yongeye kubura guhera ku cyumweru mu cyumweru rwasoje ni nabwo iyi ntambara yongeye kubura muri iki gihugu cya Congo
nubundi ni intambara ikomeje kugenda ihuza izi ngabo z'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'igihugu cya Congo FARDC. Bikaba bikomeje kugenda bigaragara ko rwose umutwe wa M23 ukomeje kugenda urushwa imbaraga mu buryo bukomeye cyane. Ni mu gihe n'ubundi intambara igitangira, uyu mutwe wa M23 wari wakoze ibidasanzwe. Intambara igitangira ku munsi wa mbere, byagaragaye ko n'ubundi ingabo z'igihugu cya Congo FARDC zaje kuba zahangana n'izi ngabo z'umutwe wa M23 kugeza ubwo n'ubundi zaje kuba n'ubundi zakambura uyu mutwe wa M23. Tumwe mu duce tugiye dutandukanye ku munsi wakurikiyeho nibwo ingabo z'umutwe wa M23 nazo zaje kuba zahangana mu buryo bukomeye cyane n'izi ngabo z'igihugu cya Congo, bizirangira n'ubundi umutwe wa M23 wivuganye abarwanyi bagiye batandukanye kandi bakomeye bo mu ngabo z'igihugu cya Congo FARDC. Ku munsi wakurikiyeho n'ubundi n'imirwano yabereye ahitwa Kicanga mu gace n'ubundi kari gasanzwe gato gakontrolwa n'izi ngabo z'igihugu cya umutwe wa M23 zaje kuba zahangana mu buryo bukomeye cyane. Rero ni nkabo z'umutwe wa Wazalendo aho byaje kurangira n'ubundi uyu mutwe wa Wazalendo ubashije kuba wakigaranzura uyu mutwe wa M23, ari nabwo umutwe wa Wazalendo waje kuba wakambura uyu mutwe wa M23. Tuje uduce tugiye dutandukanye tugera muri 21 kugeza kuri ubu ngubu. Rero umutwe wa M23 ntushaka kuba warambika intwaro hasi mu gihe cyose ibindi bari byo leta ya Kongo ikomeje kugenda yifuza, ndetse umutwe wa M23 uwo ukomeje kugenda werekana ko n'ubundi ugomba kuba wahangana, kuko ibintu kukiza kabone nubwo n'ubundi ingabo z'iki gihugu cyose cyangwa se z'umutwe wa M23 zose zashirira ku rugamba. Dore ko amakuru ahari n'ubundi mu mirwano yabaye ku munsi w'ejo, imirwano ejo kuba yaburiramo ubuzima bw'uwari usanzwe n'ubundi ari umuyobozi w'uyu mutwe wa M23 wari usanzwe nkayobora ibitero, aho byakagombye kuba n'ubundi byagabwa. Uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda usaba impande n'impande kuba batakomeza kugenda babacindiga, bagakomeza kugenda babashyigikira mu buryo bukomeye cyane kugira ngo cyangwa se babashe kuba babona imbaraga n'ubundi zigaragaza ko hari abantu babashyigikiye ubundi babashe kuba barwana iyi ntambara, babashe kuba bayitsinda nk'uko bakomeje kugenda n'ubundi bagaragaza ko gahundi ihari ari uko bagomba kuba batsinda iyi ntambara. Ubundi leta ya Congo yakomeje kugenda yanga kuba yashyira mu bikorwa nk'amasezerano bagiranye mu mwaka w'2013 yose, leta ya Congo ikabasha kuba yashyira mu bikorwa ku kibi n'ikiza mu gihe cyose yabaka mushugenda haba iyi ntambara. Na makuru menshi akomeshugenda aturuka hada mu gihugu cya Congo, ndetse ni na makuru dukomeshugenda dutegura mu buryo burambuye tugomba kuba twabagezaho uko byagenda kose, ukagenda uyamenya yose 5/5. Icyo cyugusaba n'ubundi nta kindi nabwo kigoye usibye kudutega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe, ubundi gihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro ukazajya uzikibona mu bambere, ndetse tukazarushaho no kugituba 5/5 mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane bigiye bitandukanye tugenze kugezaho umunsi ku munsi. None hangarika tudatinze, rero mbashikubona nakubwira ngo komeza ubane natwe ndetse ukomeze kugenda gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro tukugeza umunsi ku munsi, natwe tukujije kukugezaho amakuru yose ayo wakifuza yose uko byagenda kose ugomba kuba twakugezaho 5/5. Niyo mpamvu mana natangiye nkubwira ngo kanda kuri subscribe utazacikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye tukugezaho, ukagenda natwe atugeraho.